Tariki 2 z'ukwezi kwa 8, 2026. Nabonye ibintu byinshi bitandukanye, ubundi nabanje kubona sinzi ahantu nari nagiye, hanyuma aho hantu nahageze nsanga abantu bari barimo kuburana, ko nyine ngo baburanaga ngo ibintu ngo by'amasambu, hari hari abasaza babiri bari barimo kuvuga ngo ntibabacire urubanza, hanyuma nyine babakemurire ibibazo nyine bere kujya ngo bakomeza ngo kuburana. Hanyuma umusaza wa mbere yavuze yuko ibintu avuga abihagazeho kandi abizi neza. Hanyuma umuntu wababuranishaga yari afite igitabo, nyine yagendaga yandika. Hanyuma abaza uwaburanishaga, abaza uwo musaza ngo namusobanurire igihe ubwo butaka bwaguriwe, amusobanurire amafaranga yahaguzwe, amusobanurire ngo itariki n'umunsi n'isaha. Hanyuma ngo amusobanurire n'abagabo bari bahari. Nyine ibyo yamubazaga yabyandikaga. Hanyuma umusaza amubwira yuko aho hantu haguzwe ngo mu mwaka ngo wa 70, ngo muri 72. Aravuga ngo hari mu kwezi ngo kwa mbere. Arongera aravuga ngo kandi ngo hari ku itariki, ngo hari ku itariki 2 nyine ubwo z'uko kwezi. Hanyuma aramubwira ngo isaha yo ngo ntabizi ariko hari saa 2 za mu gitondo. Hanyuma ibyo nyine uwo muntu wabibazaga yabyanditse, hanyuma abaza uwa kabiri. Abajije uwa kabiri arangije aravuga ngo ibyo ngibyo ntabwo abizi, icyo azi ni uko ari ah'uwo mugabo. Hanyuma aravuga ngo ukuri kugira ibimenyetso. Hanyuma ariko habonekamo uwundi muntu w'umusaza cyane, aravuga ngo aramubwira ngo n'ikinyoma ngo nacyo kigira ibimenyetso. Rero bakomeje basigana kuri ibyo, kubera nyine nahageze ubwo ibyari byabanje ntabwo nigeze mbimenya. Hanyuma rero abantu bakomeje basakuza, hanyuma uwo mugabo abaza abantu bari bari aho, arababwira ngo nibasobanure, ngo nyine nibavuge uri mu kuri. Aravuga ngo abari ku ruhande rw'uwo watanze umwaka n'ibiki byose bajye iruhande rwe. Aravuga ngo n'abari ku ruhande rw'uwo musaza wundi nabo bahajye. Aravuga ngo kandi abari ku ruhande rw'uburana nabo bajyeyo. Hanyuma rero abantu bigabagabanyije nyine buri wese kuho ari. Ariko noneho njye kubera nyine nari mpagaze aho mbireba, kandi ntabwo nari nzi aho ukuri kuri, sinari nzi n'aho byatangiriye. Rero nageze aho ntekereza ngo ubundi ndamara iki? Ndatekereza ngo mama ari bumbure reka nitahire. Ariko mu gihe natekerezaga ibyo, uwo muntu waburanishaga Yahise ampamagara ngira ubwoba, ambwira ko nyine nguma aho ngaho nkumva isomwa ry'urubanza rw'abo bantu. Ariko nahagumye, ariko ako kanya mpita mvuga ngo: "Mama, ndagukunda, mama, ndakwizera." Gusa nkimara kuvuga ibyo ngibyo, yambwiye ko ntazigera iyo ntwaro nyishyira hasi cyangwa nyibagirwe, ambwira ko izamfasha mu bikomeye ndetse no mu byoroheje. Arambwira ngo iyo ntwaro, habe nijoro ndetse habe ku manywa, ntazigera anyishyira hasi. Ndamwikiriza. Hanyuma rero ako kanya yavuye aho ngaho, ahagarara ahandi hantu ha wenyine, yahise afungura cya gitabo nyine yari afite. Rero yahise abwira abantu bose bari aho ngaho, arababwira ngo bajye bakiranura bagenzi babo kandi babakiranure mu mahoro. Aravuga ngo: "Ni iki cyatumye ukuri kubura mu bantu?" Nyine yababajije ibyo. Hanyuma njyewe mpita ntekereza nti: "We uzi ukuri nabakiranure, kuko we ukuri ubwo arakuzi," cyangwa bahaguze anahari, kubera nabonaga ari umusaza cyane. Hanyuma njye nyine nitekererezaga ibyo ngibyo. Hanyuma rero mu kanya gatoya nibwo nagiye kubona mbona nyine abantu bari ku ruhande rw'uwavuze yuko nyine atazi igihe, bavuye aho batangira kugenda. Hanyuma mbese buri wese yagiye agenda ukwe, ariko abari kumwe n'uwaburanaga bo bahagumye. Hanyuma ntangira gutekereza yuko ari bo nyine bo bari mu kuri ubwo ngubwo. Hanyuma rero uwo musaza akimara kuvuga ibyo, abo bantu nabo bagiye, nibwo yahise abaza abari basigaranye na nyir'ukuburana. Hanyuma ababaza nimba koko ibyo bahagazeho babizi koko neza, babirimo neza, ari abahamya bo kubihamya. Hanyuma bose bavuga yuko batabihamya neza. Hanyuma arababwira ngo kubera iki bahagarara mu kintu batazi neza, batanasobanura? Hanyuma ariko uwo musaza arangije yahise abwira uwaburanaga, amubwira yuko ari mu kuri ko kuburana nyine ubutaka bwe, ariko arangije aramubwira ngo ukuri ntikugerekwaho ikinyoma. Hanyuma arangije aramubwira ngo agomba kumukemurira ibibazo bye akabona ubutaka bwe, ariko aravuga ngo agomba kumuca ibihano. Nibaza rero ibihano amuca, numva nyine biranyobeye, ariko ndabitegereza. Hanyuma rero yabwiye uwo muntu waburanaga, aramubwira ngo ukuri kwe gufite ishingiro, ariko aramubwira ngo ntuzafate amata, ngo nurangiza ngo ufate n'ibitaka cyangwa ufate ibyondo ngo ushyiremo, ngo kuko icyo gihe amata uzaba warangije kuyica, kuko uzaba wayatobye, ngo rero ntiyanywebwa, nta n'icyo yamara. Mpita ntekereza ngo: "Se ubu umuntu yafata ibitaka akabishyira mu mata, haba habaye iki?" Njyewe yavugaga mpita ntekereza ibyanjye. Hanyuma rero uwo musaza. Yazanye agapapuro gatoya cyane yari agafite, hanyuma agaha uwo muntu waburanaga, amubwira yuko nyine uwo muntu waburanaga nyine yasanze kanditseho igihe, umwaka yaguriyeho, mbese ibintu byose n'abagabo bari bahari agura aho hantu. Hanyuma arangije uwo mugabo, uwo musaza aramubaza ngo yari abizi, amubwira ko yari azi umwaka ariko ibindi byose atabyibukaga. Hanyuma arangije aramubwira ngo rero namuhe igihano nyine yamuciye, yamubwiye ngo namuhe icyiru gihwanye n'ubuhemu yamukoreye. Ariko uwo mugabo waburanaga aravuga ngo ntakimubwire kuko we atabasha kukimenya. Hanyuma amubwira ngo ko amaze gutanga ngo amafaranga ngo miliyoni 3, ngo 3 800 n'andi mafaranga cumi n'andi arenga ntibuka. Hanyuma aramubwira ngo kandi uwo musaza iyo ataza kumukemurira ikibazo yari kuzaguma akaburana mpaka akarinda apfa atabonye ubwo butaka, hanyuma n'icyakabeshejeho umuryango kandi yakijugunye. Hanyuma aramubwira rero amwaka icyiru nyine cy'ibyo ngibyo. Hanyuma nyine uwo mugabo arangije abaza uwo musaza ngo: "Uri muntu ki ubaho mu butabera?" Uwo musaza aramubwira ngo yamubwiye ngo: "Njye sinjya mbera, ngo sinjya ndeba igihagararo, sinjya ndeba ngo inkomoko cyangwa isura." Mpita nsakuza, mpita mvuga ngo: "Muzehe, ibyo ngibyo byaba ari ukuri uvugishije." Ariko uwo musaza arahigima aranyihorera. Hanyuma ndavuga ngo abantu bose musigaye ngo mwiyitirira mama tubimenye. Ariko uwo musaza nabwo arahigima aranyihorera. None numva birambabaje, hanyuma natangiye kwibaza impamvu uwo musaza avuze ibyo ngibyo. Hanyuma gusa twahise tuva aho ngaho tujyana n'uwo musaza nyine n'abo bantu. Nimba bajyaga wenda mu nzira twajyagamo simbizi, ariko nyine aho twari turi nyine twahavanye. Twagiye rero tugera ahantu mu ngo, hari ingo nyinshi ariko hari ingo nyine z'abakene. Inzu zagiye zigwa, zagiye zishwenyuka, hejuru zagiye zisakambuka, nyine hari harimo abantu b'abakene kandi hari harimo n'abandi bantu nyine ubona b'abakire. Ariko tukihagera hari ahantu twageze hari hari inzu y'umusaza nyine yashenyutse, hejuru yasakambutse, nyine utanabamo nawe, kereka wenda umuntu adafite ubwenge niwe wayibamo. Tuhageze rero uwo musaza yabwiye uwo mugabo waburanaga, amubwira ko we icyiru amwatse ari uko agiye kubakira uwo muntu iyo nzu, hanyuma nyine nawe akaba amufashije bikaba birangiye. Njye mpita ntekereza ngo kuki we yatse ikiguzi? Ariko aho ho yanshubije yambwiye ngo ntago ari ikiguzi, yambwiye ngo ahubwo ni igihano. Hanyuma nyine mpita nceceka nyine ngo atagira ibindi avuga, nyine nkarakara nkaza kubura inzira incyura nyine mu rugo. Hanyuma rero gusa ntago mbizi nimba. Ntago nyine yamubwiye kubaka iyo nzu, ntago yigize afata amafaranga ngo ayamuhe, nta n'ikintu yamuhaye. We yamubwiye ko agomba kubaka iyo nzu. Twavuye aho rero turagenda, hari izindi nzu eshanu nyine zashaje. Hanyuma uwo musaza ambwira ko izo nzu tugiye kuzubaka kandi tugataha zuzuye. Ndamubwira ngo yego, nta kibazo. Nyine ntabwo nongeye kumuburanya cyangwa kumugisha impaka. Hanyuma rero nahise ntekereza ngo se ubu ko ibintu byose mbibaza mama, ubu ngubu ndabigenza gute? Ntangira kwibaza ahantu nkura ibiti, nkibaza ukuntu bubaka inzu, nyine nkumva ntabyo nzi. Ariko uwo musaza mu gihe nibazaga ibyo, yambwiye ngo ninere kwibaza byinshi. Arambwira ngo yego, yego ni intsinzi, yego ni umutsindo ukomeye. Hanyuma ndamwikiriza. Hanyuma rero ako kanya yampaye ikintu ubundi cyari kimeze nk'indobo, nyine ntazi ukuntu kimeze. Ambwira ko ngenda nkamuzanira amazi. Rero namwikirije mva aho, ariko sinari nzi ngo amazi aba he, ariko nagiye ngera ahantu hari hari ikidanka kinini, hanyuma nyine ndaha amazi ndayamuzanira. Hanyuma nkimara kuhagera gusa nasanze yatangiye fondasiyo y'ayo mazu yose. Nyine yari yayashenyuye ariko azitangirira icyarimwe. Ariko nsanga amafondasiyo ararangiye. Sinzi ngo yakuye hehe amabuye, nyine ubwo nabibonye gutyo. Hanyuma rero yanyatse amazi, hanyuma ariko amazi agenda ayasuka nyine maho muri izo fondasiyo. Rero yampaye indobo ngo nsubireyo. Nasubiyeyo, nagarutse nsanga inzu zigeze mu bikwa, kandi yari wenyine, nta wundi muntu yari ahari. Hanyuma ayo mazi nayo yayamennye maho, arongera ansubizayo. Nasubiyeyo rero bwa gatatu, ngaruka nsanga inzu zuzuye, zirasakaye, yewe ziriho n'amarangi. Nagize ubwoba cyane, hanyuma n'amazi ya gatatu sinayamuhereje. Napfukamye ahantu nari ngeze kubera ubwoba, ntangira kwishinza n'ukuntu namubwiye, nyine amagambo yose namubwiye, ko nasa nyine natekereje ko nyine afite akamaro, ntari nagombye kumubwira nyine ibintu byose namubwiye. Ariko arambwira ngo nyine ndi umwana kandi ibitekerezo byanjye nyine ni ibyo by'abana. Arangije arambwira ngo yambwiye ngo ninze kuko ambabarira buri segonda. Arambwira ngo ibyo si yabimpanira. Rero nagiye, ariko ayo mazi ya nyuma nyine yo ntago yayasutse mu nzu, ahubwo ayo mazi abantu ba nyiri izo nzu nyine bari abantu hari kuba mu nzu mbi, nyine bari bameze nk'abantu b'abasazi, wagira ngo nyine ntago bajya boga. Nyine ubukene bwa cyane nyine buguhindura ikindi kintu. Rero yafashe ayo mazi, arangije afata ba bantu bose nyine yubakiye za nzu. Rero yabogesheje ayo mazi, buri wese akamushyira mu nzu ye. Gusa babaga beza kuko babaga boza. Hanyuma arangije ahita ambwira ngo rero mwana wanjye, icyo wagombaga kumfasha ni iki? Arambwira ngo noneho wayoboka inzira ngo tukagenda. Nibaza impamvu ambwiye ngo nayoboka inzira, ariko sinabitindaho. Hanyuma rero muri ako kanya namwikirije, ariko mpita nyoberwa ahantu agiye. Rero nahise mva aho ngaho mpita ngenda. We nyine ubwo ntago nzi ngo yagiye hehe, gusa izo nzu abazigiyemo nababonye. Hanyuma. Rero nahise ngenda nanjye mvaho, ngenda nihuta ariko ngenda nibaza ngo mama ndi bumubwire ko natinze hehe, nari nagiye mu biki. Hanyuma nagiye ngera ahandi hantu, nanone nongera guhura n'uwo musaza, noneho ngira ubwoba. Hanyuma mbaza ikinteye ubwoba, ndamubwira ngo ko nagusize inyuma, ngo hano wahageze ryari? Arambwira ngo ntago yasigaye inyuma, ahubwo nyine yagiye imbere kugira ngo anyereke inzira. Ntekereza ko nta muntu nabonye, nta n'umuntu wenda mu nzira nigeze mpura nawe. Arangije arambwira ngo ni uko amaso yanjye afite ikibazo atareba neza, ariko yari imbere yanjye kugira ngo anyereke inzira, ndamwikiriza. Hanyuma rero yahise ambaza nimba nibuka amasezerano mfite, ndamubwira ngo nibuka make kuko ni menshi yose ntago njya mbasha kuyibuka. Hanyuma arangije arambwira ngo sinkibuke bike ahubwo njye nibuka byinshi, ndamubwira ngo yego. Hanyuma arangije arambwira ngo uramenye, yambwiye ngo icya mbere ngo uramenye ngo ujye wubahiriza igihe kandi wubahirize amasezerano, ndavuga ngo yego. Hanyuma arangije arambwira ngo ntukibaze ibiri kuba cyangwa wibaze ibizaza, ndamubwira ngo yego. Hanyuma arangije arambwira ngo, arambaza ngo koko se, niko kuri uzabikurikiza? Ndamubwira ngo nzagerageza. Arambwira ngo kugerageza hoya, ahubwo nzabikurikize uko mbisabwa, ndamwikiriza. Hanyuma rero yahise ambaza ngo, yambajije ngo uyu munsi ni ku wa kangahe, ndabiyoberwa. Nyine namaze umwanya nshaka umunsi ndawubura. Arambaza ngo uyu munsi ngo ni itariki zingahe, nabyo ndabiyoberwa. Arambaza ngo ni sangahe, byose nyine ndabiyoberwa, nyine nabitekerezaga nkabibura. Hanyuma ariko arangije arambwira ngo, yahise ambwira ngo mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe. Arangije arambwira ngo sinkaguhamagare ngo uze mbere y'igihe twavuganye, ngo kandi sinkaguhamagare ngo uze nyuma y'igihe twavuganye. Ndamubwira ngo wampamagara duhuriye he? Ndamubwira ngo yego ubu turahuye, ngo ubu ufite uburenganzira bwo kumpamagara, ngo ariko se ubu ngubu ngo ubu wampamagara ubundi ngo ndi iwacu nkakumva? Ndamubwira ngo niyo nakumva sinabasha gusobanukirwa umpamagaye. Hanyuma arahigima, ariko arambwira ngo ntajya ayoberana. Nyine biranyobera ariko mpita ntekereza ngo aka ko ndakabika ndakabaza mama. Arambwira ngo ntukabike bito ahubwo jya ubika binini, nyine kuko nari nkise ako, ubanza ariyo mpamvu yambwiye ibyo ngibyo. Ndamwikiriza ariko arangije arambwira ngo sinzakubwire ngo kumpingira umurima uhinga isegonda rimwe, hanyuma ngo winube kandi ntaguhaye umurima uhinga, ngo uhinga isaha yose cyangwa uhinga umunsi wose. Ndamwikiriza. Hanyuma ariko mpita ntekereza ko isegonda ari akantu gatoya cyane, ndatekereza ngo ubu naba mpinze iki, ngo isuka imwe, nyine ntekereza ibyo. Ariko ambwira yuko hashinzwe kumenya ikigomba gukorwa, ahubwo ngomba gukora icyo bavuze nta kindi kindeba, ndamwikiriza. Hanyuma rero yahise ambwira ngo ujye uhora uzirikana amasezerano, ndamwikiriza nabwo mpita mubura. Hanyuma rero nabwo navuye aho ngaho mpita ngenda. Nagiye nageze ahantu hari hari umuhanda, umuhanda wasibanganye, nyine ikintu cyakubwiraga ko harimo umuhanda, nyine ibintu by'ibyatsi, ibintu by'ibyakatsi, ibintu by'ibitovu, ibintu utamenya, imikeri, byarameze ariko bimera nk'uko bimwe byamera hakurya y'umuhanda, ibindi bikamera hakuno y'umuhanda. Hanyuma noneho byaragiye birifatanya nk'uko wenda umuntu asakara inzu. Nyine mo hagati wabonagamo akantu nyine k'akayira, wenda nk'akayira kanyuramo wenda, muzarebe imbeba iyo ikoze inzira mu migozi cyangwa mu bishyimbo by'inyumba, uhita ubona hejuru hasakaye, hasi ukabonamo umuyira. Nicyo nshatse kubagereranyiriza n'ukuntu uwo muhanda wari umeze. Hanyuma rero nkihagera nagiye guseseramo mbona sinajyamo, mbona n'ayo mahwa sinabona aho nyura. Hanyuma rero nahise ntekereza kubitema, hanyuma nyine nkabona kugenda. Hanyuma rero ibyo bintu nabitemye, hanyuma nyine maze kubitema ariko nagiye mbicamo kabiri, nyine ikintu cyose uko ngiciyemo kabiri kugira ngo mbone aho ntambuka. Rero nkimara kubicamo kabiri, nagiye n'ubundi ibyo bintu byasigaye bikajya binjomba. Nasubiye inyuma rero kugira ngo ngende mbicukura noneho mbirambike hasi. Ariko ako kanya nibwo nabonye wa musaza nabwo yagarutse aho. Ngira ubwoba impamvu ahantu hose njya uwo musaza ahansanga. Ariko ambwira yuko nakoze nabi cyane. Arangije arambwira ngo, ambwira ko ntajya nubahiriza nyine ngo amasezerano. Arambwira ngo gukora inzira ntabwo biba bivuze gusiba inzira. Mubwira yuko hari hari ibihuru nabitemye. Hanyuma arambwira ngo nagombaga kubirandura n'imizi yabyo nkayikuramo kugira ngo bitazongera bikamera, hanyuma bikongera bigapfuka uwo muhanda, nyine ugasibangana abantu ntibabone aho banyura. Yambwiye rero yuko ngenda noneho nkabirandura nkahakora neza. Nasubiye inyuma nyine mbikora uko yari avuze, ariko ntaho yagiye bwo yahagumye. Nkimara gukora aho hantu rero, yambwiye ngo nkoze neza, ariko njye nkorera ku gihe icyo mbwiwe. Arambwira ngo iyo nza kuba nabikoreye igihe nkabikorera mbere, arambwira ngo mba narangije kare, ariko ubwo mba nihaye akazi kandi mba ngiye inyuma y'igihe cyagenwe. Ndamubwira ngo nambabarire ntabwo nzongera gukora ayo makosa. Hanyuma nkimara gukora aho ngaho rero, tukimara kuvugana ibyo ngibyo, nyine nahise njyewe mva aho ngaho, hanyuma nyine ndagenda. Hanyuma nkimara kugenda, nabwo nagiye mpura, ubundi nari nteye nk'intambwe nk'eshatu ntandukanye n'uwo musaza, nyine kuri uwo muhanda. Nahise mpura n'abagore babiri. Abo bagore bambwira ko nsubirayo. Nkajya kubakorera umuhanda nangije, bambwira ko uwo muhanda nyine ari uwabo kandi bari barawukoze neza kugira ngo abantu babo babone aho kunyura. Ndavuga nti: "Se umuhanda wari uriho ibihuru, abantu banyuraga hehe?" Ariko bambwira yuko nyine ngomba gusubirayo. Ndababwira ngo njyewe sinjya ngenda nsubira inyuma. Ndababwira ngo icya mbere ni uko nakoze umuhanda neza kandi buri wese agomba kuwunyuramo. Ndababwira ngo amahwa, ibihuru byose nabikuyeho. Ndavuga ngo rero ntago nasubira inyuma kandi mama yarabitubujije. Nkivuga mama, umugore umwe yahise ankubita ikintu mu gatuza, ariko ntago nakibonye, sinzi icyo ari cyo, uretse kumva kinkubise. Arangije arambwira ngo nyine gusa ni muri za mvugo zabo, ariko yambwiye yuko ayo magambo adakeneye kuyumva mu matwi ye. Ariko nanjye mpita ntera hejuru, ndasakuza, ndavuga ngo icya mbere ni uko mama ari uwo kuvugwa ku manywa na nijoro. Ndavuga ngo rero abantu bose bashinzwe kumuvuga. Ndavuga ngo utavuze ubuzima wavuga urupfu. Ubwo umugore wundi nagiye kubona ku bantu bazi wenda, ku bantu bazi shitani wenda ya poroni, ku bayibonye, ni ikintu giteye ubwoba. Rero navuze ibyo, nagiye kubona mbona arasamye, umuriro uraka mu kanwa, mbona yahinduye isura, mbona nta menyo afite, yari afite imikaka ine, ibiri hejuru n'ibiri hasi nyine. Kandi murabona ahantu umuntu afite iryinyo ry'ibwene niho iyo mikaka yari itereye, ntago hagati hari aha, ntago hari wenda hari ikindi, wabonaga ari ikintu cy'igishinya kitagira amenyo. Rero yari imikaka cyashinyitse. Rero mbona mu kanwa hari kuvamo umuriro, nagize ubwoba, aho narindi ntangira guhinda imishyitsi. Gusa natinze kwibuka guhamagara mama ako kanya, uretse ubwoba bwinshi nta nubwo nzi nyine, wagira ngo mama sinzi ko abaho, ubwo sinzi uko byari bimeze nyine. Rero nagize ubwoba, ariko hari ngiye gupfa. Nahise nsakuza, ndavuga ngo yewe, ndavuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera, ndavuga ngo mama ndakwizera, mama ndakwizera, mama ndakwizera. Hanyuma rero uwo mugore wundi yatangiye kwizunguza nyine arikunkumura, ariko nanjye nguma nsakuza mama, mvuga mama ndakwizera, mama ndakwizera. Hanyuma rero nkimara gusakuza, urwo rugore rwashinyitse amenyo nyine rukantera ubwoba, rwashinyitse imikaka rukantera ubwoba, ubwo rwahise ruvuga ngo kugira ngo tugirane amasezerano, kandi amasezerano abyara inyungu, ni uko ngo ndeka kuvuga ayo magambo, ngo kuko ayo magambo ngo ntiyubaka arasenya. Ndavuga ngo sinareka kuvuga mama, nareka byose. Hanyuma icyo kirangije kirambwira ngo niyo mpamvu rero kuba naba mvuga mama, arambwira ngo niyo mpamvu nzapfa, arambwira ngo kandi ngo nzapfa vuba. Arambwira nyine yagira ngo amfashe kugira ngo ncike urupfu. Mubwira ko atari we ugena ibihe, atari we ugena n'ubuzima abantu bafite, ariko ambwira ko nta bwenge mfite. Hanyuma yakuye ikintu cy'igipapuro nyine munsi nyine mu ijosi, ariko impamvu mvuga munsi, yari yambaye ikintu cy'umukara kimeze nka runiga ariko kitari umwenda, sinzi icyo ari cyo. Rero yakoze ahantu munsi aho cyagarukiraga, akuramo igipapuro, arangije arambwira ngo reka nsomere ibintu ngomba gukurikiza, ariko mubwira ko nta matwi mfite yo kumva ibyo bintu. Ndamubwira ngo abaye ari mama uri kunsomera amasezerano cyangwa n'amabwiriza nabyumva. Ndamubwira ngo ariko ibintu ansomera sinshobora kubyumva. Hanyuma ariko ambwira yuko igihe cyose ntari kumwumvira nyine ngo nzapfa kandi nkapfa rubi. Arambwira ngo nzapfa ngo nishwe n'ubutindi. Arambwira ngo nibuke neza, yambwiye ngo wibuke neza ko abantu bose bagusuzugura. Ndamubwira ngo kubahwa byamfasha iki? Ndavuga ngo icya mbere ni uko mfite ubuzima. Hanyuma arangije arambwira ngo nta buzima mfite, ngo kuko niwe utanga ubuzima. Mubwira ko we atanga urupfu kandi agowe azishyura abantu b'abandi yica. Hanyuma araseka cyane, arangije yazamuye ikintu yari yambaye nyine, yari ijipo imeze nk'iharire, ku bazi iharire bashyira mu myenda. Yayizamuye rero akoramo, akuramo ikintu kimeze nk'umusentire, nk'umukandara nyine, agikuramo akirambika hasi. Arambwira ngo nindenge icyo kintu inshuro icyenda, hanyuma nimara kukirenga inshuro icyenda, hanyuma ngo mvuge ngo nzajya nyura aho umwamikazi ambwiye kunyura, ngo kandi arongera arambwira ngo kandi ngo mvuge yuko ngo nzubaha umwamikazi ngo muri buri cyose. Hanyuma arambwira ngo yongera arambwira ngo yambajije ngo ibyo ndumva bikomeye, mubwira ko ibyo rwose ntaramuka mbikoze. Ndamubwira ngo sinarenga iki kintu, ndamubwira ngo icyo kora, icyo nzi, icyo nkubwiye, ndamubwira ngo ni uko mama ari inzira, ukuri n'ubugingo. Hanyuma umugore yahise asakuza nyine, arihindukiza arikaraga, ariko undi, uwo wundi sinamenye igihe yagendeye, ntawari ugihari. Nyine hari hasigaye icyo cyakaga umuriro mu kanwa. Hanyuma rero gusa cya kintu yambwiraga kurenga ntabwo wari umukandara, nyine nabonaga ari umukandara ariko si wari wo, ahubwo yari inzoka y'umukara. Hanyuma arangije ambwira yuko nyine ubwo icyo ngicyo yambwiraga kurenga, yambwiye yuko nibujije amahirwe kandi nibujije umukiro. Ambwira yuko nzapfana ubutindi, arambwira ngo ariko ntiyampara, ngo kuko areba urupfu ngo ngiye gupfa. Arambwira ngo ku manywa, ngo yewe na nijoro. Arambwira ngo aho nzajya hose, habe mu nzu cyangwa ku gasozi, akazansangayo kugira ngo amfashe angirire neza. Ndamubwira ngo aho ariho hose mama aba hose rimwe. Ndavuga ngo rero aho uzajya hose ntabwo uzabasha kumbona. Araseka cyane. Hanyuma arangije arambwira ngo ubwo amfiteho uburenganzira. Ndamubwira ngo nta na butoya, ariko numva ngize ubwoba. Ndamubwira ngo nta burenganzira na butoya ufite. Hanyuma ako kanya sinzi ibyo yakoze, mbona aho twari turi nyine harahindutse. Ntabwo nabonye mva aho ngo ngende, ariko nagiye kubona mbona nyine hatandukanye n'aho twari turi. Nagiye kubona mbona rero turi ahantu mu mujyi, ubundi hari hari amazu, ntabwo ubundi ndumva sindabona amazu ameze atyo, yari amazu meza, mbese ubundi kuri buri bari inguni y'inzu. Ubwo zari inzu nyinshi zigiye zishoreranye nyine, ubwo hagati y'inzu n'indi habaga harimo akantu k'agahanda, ubwo hari abantu banyuramo, wenda buri wese ajya mu nzu ye, niko nabigereranya. Ariko noneho kuri buri gikuta cyangwa kuri buri nguni y'inzu habaga hariho ubundi bintu utamenya. Murabona hari ibintu by'amatara bijya biba ku modoka, amatara atukura, kenshi biba biri ku modoka inyuma, sinzi uko babyita, ariko nyine buri nzu yabaga iriho ikintu kimeze gutyo, ariko kikoze uko urukuta cyangwa inguni y'inzu imeze. Byakaga ukagira ngo ni mu ijoro kandi hari ku manywa. Hanyuma rero yansezeranyije yuko aho kubaho nyine ntacyo ndi cyo, nta n'icyo ngira, ansezeranya yuko ngomba kwemera akamfasha, nanjye nkaba uw'akamaro mu bandi. Ambwira ko izo nzu zose ari ize. Arambwira ngo agomba kumpamo inzu irenze imwe, cyangwa niyo yaba imwe abaye ariyo nshaka. Hanyuma arambwira ngo ariko nkabona aho kuba. Hanyuma mubwira ko ntabuze aho kuba, ndamubwira ngo kandi kabone n'ubwo ntaba mu nzu nkaba mu ishyamba, icya mbere ni uko mfite ubuzima, ubundi ibintu ntabwo ari byo nyine by'akamaro. Araseka cyane. Hanyuma arangije yahise ambwira, ubundi yahise anyereka ahantu hakurya nanone hari hari inzu, ariko hari hari n'abantu bari kubaka inzu zari zitandukanye nanone n'aho twari turi. Hanyuma anyumvisha ukuntu nyine nta kintu ndi cyo, nta n'umumaro maze. Arambwira ngo dore abandi ibyo barimo, arambwira ngo dore abandi barashishikajwe no kwiyitaho no kwitaho imiryango yabo. Arambwira ngo, arambaza ngo njyewe ngo umuryango wanjye ngo uba hehe? Ndamubwira ngo umuryango wanjye ntuwushinzwe, kabone n'iyo waba mu mwobo, icya mbere ni uko umuryango wanjye ufite ubuzima. Hanyuma araseka cyane, arambwira ngo ubundi ndi ikigoryi, yambwiye ngo reka ampe ubwenge kuko nta bwenge mfite. Yankubitiye ikintu mu mutwe, numva ngize imitwe ibiri, numva nyine irimo ibintu by'ibice bibiri, by'ibipande bibiri. Nagize ubwoba cyane, ariko bwo ntangira kurira kuko nababaraga cyane, numvaga mbaye nk'utaye ubwenge. Nyine ntago nzi ukuntu nari meze. Hanyuma rero narize, ariko ntangira guhamagara mama, ariko ambwira ko ntagomba kwirirwa mvuga mama kuko mama nta n'icyo amaze. Mubwira ko mama ari ubuzima, kabone n'ubwo yabwambura abantu, ariko mama atanga ubuzima. Arangije arambwira ne kumutera isesemi, ariko nashakuje cyane. Ndasakuza, ndavuga ngo mama uri inzira, ukuri, ubugingo, mama uri urumuri, ndasakuza koko, navugaga ngo nashaka nyine wenda nyice, ariko byibuze natekerezaga ngo mama ari bwumve aho ntakira, yumve nyine aze kundeba. Nibyo bintu ubundi ibyo nabyumvaga ko ndi kubitekereza, ariko uko nagashakuje hari inzu ubundi yari hagati y'izindi nyine. Nagiye kubona mbona inzu ihereye ahantu hejuru nyine, ahantu basakarira, ntabwo yahereye ku ruhande cyangwa munsi, yahereye hejuru irahanuka nyine, wagira ngo nta nubwo ifite ibiti, wagira ngo nyine siwamenyaga, wagira ngo ubundi ni nk'ibitaka ko nta matafari nigize mbona. Cyahubutse nyine mbona ivumbi n'ibitaka. Hanyuma yahise asakuza cyane, numva ahantu hose habaye induru, numva ibintu nyine birakoreranye aho ngaho, hanyuma nyine ntangira kugira ubwoba. Hanyuma rero numvishe urusaku rwinshi, nanjye nongeramo urwanjye mpamagara mama. Nyine nahamagaye mama cyane, ndasakuza, ndavuga ngo: "Mama," ngo: "Uru rumuri mama, uru rumuri mama, uru rumuri mama, uru rumuri." Nyine nta rindi jambo, ubwo iryo ni ryo ryaje vuba, ahari kubera n'ubwoba. Hanyuma rero ntago aho hantu nzi uko byagenze, naherutse mvuga ibyo nyine kubera ubwoba bwinshi, ntago nzi aho icyo kintu cyagiye, sinzi n'aho cyanyuze. Yewe n'aho hantu nagiye kubona mbona ubwenge hari, nimba nagiye nta bwenge nari mfite, nyine sinabasha kubona uko mbisobanura, ariko nyine nisanze nyine aho ntahari, nyine ndi ahandi hantu nsakuza, ariko ndi ahandi hantu hatari aho narindi. Hanyuma rero, hanyuma nkimara kubona ntagihari, nyine bwo nagize umutima ko natekereje ko uwashakaga kunyica nyine mucitse, ariko siko byagenze. Navuye aho nteye nk'intambwe nk'10, nahuye n'umwana, umwana wari wambaye ikanzu ya kontoni, nyine agakanzu gatoya, yari umwana uri nko mu myaka nk'10, nyine yari akuzemo gake. Tukimara guhura yampamagaye, ariko mpita mvuga ngo: "Mama ndagukunda, mama ndakwizera." Hanyuma nkivuga ngo: "Mama ndagukunda, mama ndakwizera," nagiye kubona mbona afite amabara nyine mu maso. Ubwo igice cyo guhera ku maso kuzamura ku mutwe yari umukara, umukara ariko nk'isafuriya ihora ku ziko. Hanyuma igice kindi cyari inzobe, inzobe isa n'umuzungu. Hanyuma nahise nsakuza cyane, ndavuga ni ibyiyoberanya mwese mama yarabamenye, yarabatahuye, mvuga ibintu bicuritse. Ariko icyo cyana kirangije kiravuga ngo nubwo natwe turi bato, ariko ngo dufite ngo imbaraga. Arambwira ngo yaraje kunyobora, ngo kuko nayobye. Ndamubwira ngo ntuzanyobore, ndamubwira ngo mama niwe muyobozi w'ukuri. Hanyuma rero nashakishije ikintu aho ngo icyo cyana nkice, ariko sinakibona, n'icyo cyana sinzi aho cyahise kirigitira. Rero navuye aho ndagenda, nageze ahantu hari hari ibiti bibiri, ariko nsanga harimo inzoka yizingiye ku giti kimwe yambuka ku kindi, hagati nyine murabona uko tumanika umugozi wo kwanikaho imyenda. Iyo nzoka nayo yari ikoze gutyo, yari yabikoze gutyo. Ubundi mbere sinari nanamenye icyo ari cyo, ariko nkihagera nabonaga ari nk'umugozi bashyize aho ngaho bafunga inzira. Hanyuma nibwo naje kubona ari inzoka ariko ifite imitwe ibiri, apana umutwe umwe. Hanyuma hepfo ku giti kimwe hari umutwe, haruguru hari uwundi. Hanyuma irangije irambwira ngo ngaho ngaho nimba mfite ububasha ningende. Ndayibwira ngo njyewe ntabwo, ariko mama arabufite. Ndavuga ngo ndagenda ngo mu izina rya mama. Hanyuma iyo nzoka imbwira ko ngo ubwo bumara idakeneye kubwumva. Nyibwira ko mama atari ubumara, ubumara ari ubw'inzoka n'abagome bene wazo. Ndavuga ngo mama ni ubuzima, kandi harahirwa ufite mama ko afite byose. Hanyuma iyo nzoka iravuga ngo ngaho ningende, ngaho nyine nincaho ngende. Hanyuma murumva si wafata inzoka muzi ko iteye ubwoba, ngo sinari kuhanyura nyine. Rero nahise mpamagara mama cyane, ariko inzoka irushaho kwikubakuba, irushaho kuba ikintu kinini aho ngaho. Hanyuma nagize ubwoba nibaza gusubira inyuma, ariko nsanga gusubira inyuma nabwo atari byo. Rero natangiye gushakisha igiti ngo nyikubite nyihanure aho ngaho, ariko sinakibona. Hanyuma irangije irambwira ngo ubu ndayireba, ariko ngo nshobora kuba ngo ntayireba, ariko ntabwo yambwiraga ko ari inzoka nyine, yo yambwiraga nk'umuntu, nk'uko umuntu nyine aba avuga. Ariko nyibwira ko nubwo amaso yanjye atayibona, ariko aya mama areba, akareba nyine aho twe tutabasha kureba. Ndavuga ngo rero imigambi yanyu yose mama aba ayizi. Hanyuma ariko iguma kumbwira ko idashaka mama kumwumva. Ndavuga ngo mama icyo nzi ni uko ibyanyu byose azabimara. Hanyuma iyo nzoka iraseka cyane. Hanyuma irangije irambaza ngo ubundi naba mfite ikibazo cyo mu mutwe cyangwa ntacyo mfite? Ndayibwira nta kibazo mfite. Hanyuma irangije nyine yizinguye ku giti kimwe nyine, yirambararamo hasi mu muhanda. Rero yatangiye kuza insanga, kandi ikindi kizingiye ku giti. Nagize ubwoba cyane rero, nahise mvuga ngo ibiti n'amabuye mama arabitegeka bigakora icyo bigomba gukora. Ariko navugaga ibyo ngo ndebe ko hari igiti cyarimbuka kikayica cyangwa kikankorera inzira. Ariko mbona ibiti nabyo byigumiye aho biri, n'amabuye aguma aho ari. Hanyuma ndasakuza cyane, ndavuga ngo mama, uri inzu y'umutamenwa kandi uri ubuhungiro, uri ubwugamo. Hanyuma ariko inzoka yatangiye kwihinahina cyane igice cy'icyo gitwe, irihina. Hanyuma rero mu gihe yari yihinahinnye rero, ntabwo ubundi nzi ahantu mama yaturutse. Nagiye kubona mbona mama yaje, kandi mbona mama ahagaze hagati y'aho iyo nzoka yari iri, ariko igihe yagendeye sinakimenya. Nahise nsakuza cyane, mbwira mama ngo inzoka. Nyine numvaga wenda ko mama atayibonye, niko natekerezaga. Ariko mama arambwira ngo mwana wanjye, nagusezeranyije ko nta kintu kizajya kigutera ubwoba. Iyo nzoka rero ntago nzi ngo yagiye hehe, mama nta n'ikintu yayivuzeho, ahubwo nyine mama yaje ambwira ibyo ngibyo. Hanyuma mama arambwira ngo aje kunyibutsa, arambwira ngo sinkarambirwe ngo n'ijambo rimwe ngavuga ngo buri segonda. Mama aravuga ngo uramenye, arambwira ngo mwana wanjye, uramenye ngo jya ugira ubwenge. Aravuga ngo uramenye umuntu nakubwira ntugahite uhubuka ngo usubize, ahubwo ngo jya ubanza utekereze, hanyuma ubone kumusubiza ku cyo yakubajije. Nikiriza mama, ariko mpita ntekereza ko njye umuntu ambwira nkahita mpubuka, nkahita mvuga ibyo mbonye. Mama arahigima, aravuga ngo mwana wanjye, ntugahubuke, ahubwo jya ubanza utekereze neza. Mbwira mama ngo yego, byose urabifite, niko nahise mbwira mama. Hanyuma mama arongera arambwira ngo mwana wanjye, ngo buriya umuntu kumumenya ujye wibuka ko bigoye cyane. Mbwira mama ngo yego, ariko mpita ntekereza ngo uretse wowe ni wowe uzi umuntu, nta wundi muntu nyine wamenya umuntu. Nyine mama yambwiraga ikintu nanjye nkatekereza icyanjye. Hanyuma mama arangije arambwira ngo nagira ngo nkwibutse ko kubabara bizajya bigushimisha aho kukubabaza. Arambwira ngo ujya wibuka ko kubabara ngo ari ubutaka bwiza buterwamo imbuto kandi zikamera zikagira amahundo, ngo zikagira amahundo ngo ashimishije kandi akagirira abandi akamaro. Ndaceceka. Mama ambaza impamvu musuzuguye, mubwira ko ntamusuzuguye, ariko ibyo ngibyo rwose ntashobora kubyemerera mama. Mama ambwira ko uko ari ko kuri, ariko mubwira ko ari ukuri kwe, ariko njye ntabyemera. Mama ambaza ngo ikinteye kumushyogoza. Mbwira mama ngo mbabarira rwose, kubera ko njyewe kubabara bintera kurira. Ndavuga ngo kubabara birababaza cyane. Ndavuga ngo si ubwo wakwishima unababara? Hanyuma mama arambwira ngo nshaka kunyura mu nzira ya hehe? Ndamubwira ngo inzira wowe unyoboyemo niyo nanyuramo, kuko nyine izindi ntamenya aho zinyura. Hanyuma mama arahigima, arambwira ngo icyo gisubizo cyaba ari icyawe? Ndamubwira ngo yego. Mama arahigima, arambwira ngo si icyanjye kuko ubwo bwenge sinabugira. Mbwira mama ngo yego, uzi ko ntafite ubwenge. Hanyuma mama arambwira ngo rero inzira zanjye ni ngombwa kuba arizo unyuramo. Mbwira mama ngo yego rwose, abantu bose nta muntu wanyura ahantu utamunyujije. Ariko mama yongera kumbwira ko ndi umwana koko, ariko sinamuburanya, sinari nzi impamvu anabivuze. Hanyuma mama arangije aravuga ngo, yahise avuga ngo utagize imigenzo nk'iya mama wawe, ngo ntugire imigenzo nk'iya papa wawe, wakumva warabyawe nande? Ndavuga ngo ntawe. Hanyuma rero mama arambwira ngo ibyo ni byo ngusabye. Mbwira mama ngo yego, ariko ngo ntabwo ibya mbere mbyemera. Mama arambaza ngo ibya mbere ni ibihe, ibya nyuma ni ibihe? Nyine numva nyobewe kubicangura ngo mbitandukanye. Hanyuma mama arangije arambwira ngo, aravuga ngo mwana wanjye, nyura aho nkunyujije, aho ntakunyujije ntukahanyure. Arongera aravuga ngo mwana wanjye, ngo kora icyo nkubwiye, icyo ntakubwiye ukihorere. Arongera aravuga ngo tega amatwi ibyo mvuze, ibyo ntavuze ntubyumve. Mama arongera aravuga ngo ujye uvuga ibyo nkutumye, ibyo ntagutumye ntukabivuge. Mbwira mama ngo yego, ariko ako kanya ndamubaza ngo se ibyanjye sinkabivuge? Mama aravuga ngo ujye uvuga ibyanjye kuko ari byo by'umumaro, ngo naho ibyawe nta mumaro bifite. Hanyuma ndamwikiriza, ariko mpita ntekereza ngo se ubu ngubu naba mfite ibibazo cyangwa n'agahinda nkabibika? Mama arahigima. Mama arambaza ngo ninde mu bantu bagisha inama akabagira inama y'ukuri? Mbwira mama ngo ni wowe. Hanyuma mama arambaza ngo kuki ibyawe utazabimbwira ukabibwira abandi? Mbwira mama ngo hoya, ahubwo nari nyobewe impamvu mbwiye kubiceceka. Mama aravuga ngo gusa uzibuke ko mbere y'igihe atari igihe, na nyuma y'igihe akaba atari ikindi. Mbwira mama ngo yego. Noneho nari ngiye kumubaza ngo ubwo nzajya ndindira kukubwira ibyanjye ku gihe? Mpita nkanguka. Ndashaka kumenya ukuri, nitonze umubyeyi niwe mutoni w'Imana, yamfashe ukuboko ngo ndahera ngatemba, nasubira inyuma.